ubukene bw'akaranda sisezerano umurage w'ubugwari ntugire yitaho waba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imihigo giye kubona leta y'ubumwe izanye koseri katurahinga tumeze neza nta kibazo ubukene bw'akarande umunyarwanda bivuze neza ko atari isezerano ibi nibyo bituma habaho ubufatanye bw'inzego zinyuranye ngo abakene bafashwe gutera intambwe igana iterambere rirambye maze bateganyirize ejo hazaza habo bigire ndetse nabo bafasha abandi kwigira kubunararibonye usanga ngo mu kuvana abantu mu bukene bukabije ukabafasha kwiteza intambwe umuryango Concern Worldwide Rwanda wahisemo kuza gufasha abaturage ba Gisagara kwivana mu bukene bukabije mu kubigeraho Concern Worldwide Rwanda wanyuje mu mushinga wabo kurwanya ubukene bukabije ushyirwa mu bikorwa mu mirenge ibiri ariyo Mugombwa na Gishubi mu majyepfo y'akarere ka Gisagara mu karere ka Gisagara tumaze imyaka ine dukora umushinga ujyanye no kurwanya ubukene bukabije dukona n'ingo zikennye cyane ariko by'umwihariko guhera muri uyu mwaka wa 2017 twatangiye umushinga ukomatanyije wo kurwanya ubukene bukabije urimo ibikorwa byinshi bihurizwa ku muturage kugira ngo azamuke ave ku cyiciro ariho yigire hejuru tere intambwe muri umushinga mushya dufite imyaka itanu tumaze uyu mwaka ushize twarawutangiye tutangira mu mirenge ibiri ya Mugombwa na Gishubi muri iyo mirenge yose twagiye dufatamo imiryango 400 ikennye cyane imiryango twayihisemo dufatanyije n'abaturage twatangiye kwifasha rero kwibufasha gutandukanye kandi turakomeje muri aya mezi birashize twaguye ibikorwa tujya no mu murenge wa Muganza tubitamo imiryango 500 nayo igiye gutangira gufashwa ariko mu mushinga turifuza kuzagera ku ngo nibura 2000 mbere y'uko umushinga urangira tugenda tuzitera inkunga nyine muri uwo mushinga twatangiye kurwanya ubukene bukabije dufasha ingo zikennye cyane mu ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga habanje guturanga abagenerwabikorwa bakennye kurusha abandi 800 muri iyi mirenge ibiri uyu mushinga ukoreramo ama imiryango ni imiryango 800 ive mu ki arumva akeneye kwigomeramo murasezere bye bye ukavuga ngo bye bye ubukene bye nyakatsi bye nyakatsi ubufatanye bwiza bwa bwo kuva mu bukene ubwa mbere ni ubwanyiro bwite hari uko kugutoranya bakakumenya bakumenya tukareba uburyo waryuga ukihaza harimo guhinga harimo ku ariko ntiwicare hamwe ngo urye gusa urye urya ibintu bize urya ahubwo urakora cyane kugira ngo ibyo urya bibe bike kurusha ibyo winjiza giye kubona leta y'ubumwe izanye koseri koseri na yarantoye pe ti uri umukene ndi umukene umwe wa nyakujya iduha n'uyu muhwituzi rwose banyandikira amafaranga uyu muhwituzi yakasa ati wowe yasinye ikintu wumva ubabaye ni igiki ti mu bufasha ugiye guhabwa aba bagenerwa bikorwa bahabwa umwanya wo kwitekerezaho kugira ngo babare baba ba mbere mu kwishakamo igisubizo Concern Worldwide Rwanda ibagenera amafaranga mu gihe kingana n'imyaka ibiri maze bagashyira mu bikorwa gahunda y'ibikorwa baba barashyizeho abagenerwa bikorwa uyu munsi barashima intambwe bateye kubera amafaranga bahabwa ubu ndagwe igikomanda banza gashimira ariko leta y'ubumwe ngashimira n'umuryango wa Concern kene nishwiza nirirwa minga kishuru ariko ndarya ibigori ndarya ibishyimbo nta kibazo ufite ubwo rero akavuga ko serimi na leta y'ubumwe ubu turarya inzira twayitanga kuva badufashirije badufashije kuduha amafaranga dutera inkunga narakodesheje neza gabyishi mirongo ebyiri hazirya mazima hajya kucishura ariko kugera uyu munsi ndateganya yuko nasarura byibura 50 z'ibishyimbo nkaza nzirya nkagiye gucishura biragoye gufasha umuntu kwiteza imbere mu gihe ntaho atuye ibi niyo byatumye Concern Worldwide Rwanda muri uyu mushinga wayo wo kuvana abantu ubukene bukabije
ifasha abagenerwa bikorwa bayo kubona icumbi ibaha mabati. Amafaranga bampa narayo ndayakoresha mbona inzu pe none hubu ndanisanzura ninjira mu cyumba nkajya mu kindi. Mufite mituweli kandi nayigiraga kandi bongeye kujya mba intangarugero yo gutanga mituweli kubera Leta y'Ubumwe na kose. Igihe cyahise twiberaga ahantu habi cyane kuyiraririraga mu byatsi ntitwari tuzi twari turi mu buzima bubi. Tubona abaterankunga batuvana aho twari turi muri nyakatsi batuzana hano ku masite y'icyerekezo. Kwabaga ahantu nyabinyenga hepfo ku kabogobogo mu rutumva inyuraho batari banatuza hari tuza kuzamuka Imana ituzana ku muhanda. Ubu ndashima Kagame Paul kuko yampaye ibati hasi nkaba ndi kuzamuza inkunga ya Koserine nkaba mbona nta kibazo kuko ubu ngiye kujya ndyama ahantu niyaganuye mbona ukomerewe neza nkarabe nke ubu sinagiraga igitenge ubu ndagifite cyiza n'inkweto ubu turambara tugasohoka tukajya mu misa natwe tugaragara nk'abandi nk'aba ngaba tugiye kuba n'amabati buri kwezi bahabwa amafaranga y'agati 1521 bakayahabwa amezi 14 none bagahabwa n'andi 65,000 byashore nunguke ku buryo agira ikintu akora kimuha amafaranga buri munsi. Ariko urebye imirenge konseri yadufashijemo twahereyemo ubona ko bishoboka ko abantu bashobora kuva mu cyiciro cya mbere bakajya mu cya kabiri. Abagenerwabikorwa b'umushinga bongererwa ubushobozi binyuze mu mirima shuri aho bigira uburyo bunyuranye bwo guhinga neza kunoza imirire barya indyo yuzuye biga gukora imishinga ibyara inyungu ibizwi nka shore nunguke bakizigamira maze bakiga no kwimakaza uburinganire n'ubwuzuzanye mu miryango yabo. Konseri yatwijije guhinga kijyambere ubwo duhinga imboga duhinga n'ibishyimbo duhinga na karoti duhinga n'ibijumba ibyo twarabisaruye na pavuro nazo twaraziteye. Uyu murima ikibazo waje gukemura hari uburyo bwo kumenya uko bashobora kubyaza umurima muto bakabasha kuwubyaza umusaruro hari no kuba waraje gukemura ikibazo cy'imirire mu ngo zabo. Icyo bakora hari nk'uburyo hano tuba twakoze umurima w'igikoni bagahingaho imboga noneho iyo batashye mu rugo nabo barabikora kugira ngo za mboga zibafashe mu buryo bw'imirire myiza noneho bikemura icyo kibazo cy'imirire mibi. Impamvu bano bantu dukurikirana abenshi ntibaba bazi gusoma no kwandika ariko iyo ukoresheje amafoto umuntu abasha kubyumva kuko hari ikintu abona ku ifoto. Tugira amafoto atandukanye hariho ari afite imigirire mibi imigirire itari myiza hakaba nandi abafite ari agaragaza imigirire iboneye. Aba bagenerwa bikorwa nabo bagaragaza ko hari intambwe amaze gutera mu byo bakora bityo bakaba baratangiye kugira amafaranga binjiza umunsi ku wundi. Ibi byatumye bahurizwa hamwe mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya ngo bazigamire ejo hazaza maze batandukane burundu no gusubira inyuma. Inkunga y'amafaranga tumaze kugera hamwe mu isanduku yacu tugenda tuyakoramo tuguza kandi tunanateza kandi ubwo tukubiye hamwe mu mafaranga tumaze kugera mba tumaze kugera nko mu 178. Kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango ngo ribe ipfundo ry'iterambere rirambye mu miryango y'abagenerwabikorwa nabyo byashyizwemo imbaraga. Ibi byatanze impinduka nziza maze uyu mushinga ushimira abahize abandi ngo bakomeze kuba bandebereho aho batuye. Mbere nari mbayeho nabi n'umuryango wanjye umugabo yaranywaga agasinda ntagira icyo yinjiza mu rugo abana bakaburara singira agasabune ko kumesa ariko ubu ngubu kubera inama tugirwa tugahugurwa ubu nta kibazo kiri mu rugo umuryango wanjye tubanye neza umugabo wanjye nta kintu bita aranyambika nkabona agasabune abana bakarya ndetse bakaniga nta kibazo kubera ubuyobozi. Ubusabane nibwo bufasha mu kubaka umubano mwiza muri aba bagenerwabikorwa. Ibi nibyo bituma habaho no gukina imikino inyuranye maze ubuntu bugasaga mu muryango nyarwanda. Uyu mushinga wo kurwanya ubukene bukabije ukora mu murenge wa Mugombwa na Gishubi wa Concern Worldwide Rwanda ugeze heza kandi imihigo irakomeje intego ari ukuvana mu bukene abatishoboye. Umuntu ibyo byose tumuhurizaho ari ufashamo amafaranga ari ukumuboneraho aba ari ukumwigisha ari ukumuhindura imyumvire ibyo byose nibyo bimufasha kuva mu cyiciro runaka akajya mu kindi kigiye imbere
gituma nabakomezanya n'abandi baturage.